Papa, ti ha fatto un buon ramo a te. Basta, c'è la radio, sei cavai. C'è la mamma, non ci arriva, c'è giù, rimasta con la putte mamma. Basta, ha fatto un tuo, hai a te. Come uscirà il mondo? Maramutse? Una cosa che non mai mi corrompo perché buca. Gela vuole, mamma, quindi già tante, tanti vari mondi, vari kuganira. Maze mama atuma akantu tantine ngo babe bari kumwe. Tantine aragendera akazana baramwasha isaha zigera saa sita. Maze papa barakomanza araje arinjira. Yari afite n'agafunguzo nyine ko ku gipangu. Maze arasa arababwira ngo ati ngo na n'iyi saha ntabwo mwari mwaryama. Maze Jeanne ababwiye mama ngo ati ngo dufunge tujye kuryama ngo adakomeza kudutera amagambo menshi. Maze barafunga bajya kuryama. Bigeze aho ngaho papa sinzi ikintu yabwiye mama, maze papa aranamubwira ngo ati ngo fungura ndye igifenesi. Arinjira arakirya atangira no kugikata njemba ndakoroye nakoroye kabiri. Maze aba aranyumvisha ahita ambwira ngo ati ngo nso ngwino nkuye ku gifenesi. Maze ndaza arakimpa akazambwira utugambo ngo ati ugiye kugenda ngo kandi ntabwo musonya kumbona. Ngenda akazamvuga ngo ati ngo hoya ngo papa hoya ngo ntugende. Maze araza tujya kuryama. Yari aje nyine mu buriri bisanzwe yazaga akaryama mu cyumba cyanjye ari kunganiza yabona atsinziriye akagenda. Naraza arambaza ati ufite abavandimwe bangahe? Ndamubwira ngo ati mufite abavandimwe bane. Ngo inde nanjye nanjye? Ndamubwira ngo ati ngo harimo anje njyewe kivacu na curi. Arambwira ngo ceceka wa gicucu. Ngo ufite abavandimwe bane harimo kivacu, curi, wowe na Burayani. Arambwira ngo ati suzi Burayani? Maze mama araza yaravuye kuganira n'abakibacu araza agiye kuryama. Maze batangira gutongana kuri anje njye nakagumva kuko njye ntabwo nari nasinzira neza. Bakaza batongana nakatumva ariko nakabibora kuko nari nzi ko bitagera kuri urwo rwego wenda nuko gufata umuhoro. Maze papa yari afite igicupa mu ntoki cya likeri ari kunywa. Noneho mama baramubwiye ngo ati ngo ngereka ngo humura byararangiye umwana sinamufuranye aho ngaho se. Papa aramubwira ati ngo nyine mbwira uriya mwana afite uwuhe muryango? Umuryango we ni uwuhe? Maze mama akaza ahora amubwira ngo hoya. Akaza ahora anamubwira ngo ati ngo yarapfuye papa. Maze papa akingura akarefita igicupa yari afite mu gasoka akamukubita mu mutwe kubera hari amavide aho ngaho hafi nayo nyine tantine na mama bari barimo barinywera bari gusangira bavuga. Maze byose yabibona akazaza amukubita ikintu cyose abonye akakubita mu mutwe. Maze njyewe njye kubatabara buri cyo nkora telefone ya mama ikubiye niba yari iyo yikubise hasi. Hari telefone papa yari yasize telefone yiwe
mu buriri bwanjye. Maze n'imbari ya mama yankuye imbere ihita nyifata, iyo nari mbonye ihita naga mu buriri, nukanga njye ngiye gutabaza nambaye n'ibirenge. Nabo nari kugenda mvuga ngo ndambara inkweto, kandi wenda nari gusanga byarangiye. Njye nukanga ndagenda ndatabaza, abantu natabaje bwa mbere ni abahungu babiri baryamaga ruguru. Ndongera ndazamuka njya gutabaza ba mama bamushaniye, maze njya gutabaza na Ntuza na Jeanne. Jeanne n'umupangayi bwaruriye, maze baraza. Maze njyewe nahise nguma ruguru, ndimo ndahagira nsubiyeho nsabirwa birarangiye. Papa none waratangira aravuga nyine. Papa yabanje kumukata ngaha kubera mama yagiraga intege. Mama yari yamwihoreye kubera atari azi ko byagera kuri urwo rwego. Mama yamurushaga imbaraga, yarabanje nyine atema aho ngaha kugira ngo amushe intege, maze yumva kibaju. Maze kijura yarabwira ngo papa ntumwice, papa ntumwice. Maze kijura maze abwira ngo kicu kiba uti ngo muranga abana banjye ngiye kubapfira. Maze ahita afata, papa ahita afata umuhoro aramutema. Njye narahageze yari nabanje areba kijuri, maze abona gutema mama, maze afata umutwe ahita atema umutwe awushyira mu ndobo.